change him! Now change him! Barabanu barabahangaha nago baguma kuba hano barahara wowe barahara akwica jewe urakeje we urakeje wundi sa kuri barahara nago bahaba nago bahaba barahaba nago bahaba barahaba barahaba kufikane sa trompe kanete ashaka kuzanyica paza gucano none uri mukuru bunyagije urakomeye pe wose nagukomeye nda komeye ariko wowe undusha gukomera pe mbego umugabo we nishaki we mvonyine reka fasa no mu rwanda urangira akakanye sabyo nta kibazo rero bose birukana ariko ndagukunda nange ndagukundere urankunda cyane nawe yego ibaze ko nuno ngiye gukunda kurusha nkunda nimba unkunda rero bari abantu bafe muri uru rugo bose ngiye kubasohora batahe ariko nibasohoka arabanza musaza wa kuko ni nawe waje mbere musaza wanjye sagiye ako se cyaje mu cyangwa se bana ya dora Bagomba kugenda. Undu y'umwana twarerawe uri joro ndamurota mana nyagasani reba umunezero mu rugo sa reba indi miryango ko nibibanye yo ako mana kuki utampa umugore nanjye umbereye koko urubavu rwiza atariri ya shano ananje ahubwo se ko numva ibintu biri kuwamburikana mu kanya tyaberaga he simbiza ariko twa turi kwivyira uzi ko twa tuzi ko biri kubera amahonga ahubwo mu imbere kubera hano nje numvaga ibintu bivugira niba ari hanze niba ari hehe babiruhukira turaje rega bubu ako mumeze neza sha muraryoshye inyama ziranahiye okay reka mbemeretse none nta kibazo nabarogoya mukomeze mwenzoye nge n'ubundi se ko ari hahandi nari icyama ngo Onde cura sala maka kuchu wa jitu sa kuku uri wa sa kuru si uri jaga sa kutu fata ko wo eh abu fati biti abantu bazi kuma wa lu shatu ariko ye murera lewa bandi bana sa lewa munezero mu rugo ibyisimo babafite okay ngwe nano tuganira hari aka business cyano kukugezo urebe ko hanama nibitekerezo eh ngwe tuvugana urugo kurubamo icumbi nimeze gucya bankoropesha nabyo ibinda birambiwe sha bose reka mubwize ukuri nuko ntago nari nzi yuko rwose sari gatega bigatoki uruzi ngo nkoropi no nzi yose ndangiza ngireke wo gukubura umuntu nitwa ngo numukozi nazanye sha ariko ze mwe twa ariko uri kumvikira umugore ya yankoreye wara cyumva ahubwo bose uzi hari n'ikindi utaruzi hari ari tubare wa mu bose no yayiputse wagira ngo ari kuguhima uzi ukuri meze akuzi ko akigorye cy'umukozi usigaho namenye urishinga bya bigambo cyavugira rya kera kigore ngo ngiye gukoropa toilet ntago kera kigabo kizakinye ngiye ngo ndangeze ngiye kubikora wowe uri umukozi wanjye nazanye ahubwo nta magambo menshi uvuganye nawe ariko toilet igendeye iyo uri kunyibwirishwa amagambo yose ni wirengagije ukuntu tarambe mba mezi yanjye abi ubwo urebye nabi niyo nakwirukanisha niba utarona bizi
naho ubundi se wihangane narindi kuganira na madam asoye uracyakunda umupira nkake nanje mba naryohewe urabizi narawuconza reka ndabizi ndabizi kabisa umupira nawe ukirinye nubwo nyine byarangiye ntacyo bigira ntacyo wakumariye ntacyo reka byo tubyibuke hanyuma se ibintu urumurambira ngo bimeze bitako se nibyo mba nibaza mana nirebanga mukoreshwe n'umugore wawe ninde usomanye n'umugore ni patino nasoka nkamara muri kubyina kizombi gihinde mu manuka gakega cyangwa umva urya fufumanga yoroshye umufata gutyo mu kwati mama yanjye wundi kimana itampa umugore mwiza nkuri yako nirebanga mukoreshwe rega wowe haje mu burangare haje mu burangare bunakabije sigo umenyera cyane ndajya nkwibutse ko nubwo runo rugo twese turucumbitsemo urwa patino ariko njye hano ndi umugabo mugenzi wo nubwo urugo ndimo atari urwanjye wowe uri hano kubera ngiye sasa rero nibura mugore atari kuvuga menya ko nubundi uri umukozi wanjye ano ndavuze ngo iratore turaje kuyikura ntayo nkwamaze ndari cyuri bukore eh kugira ngo rero cyo ndi bukore none uburetse patino aje mu kanya mbimubwire ahita kwirukanisha umusubiri wanjye ntacyo yanyirukana gasubira iwacu mu cyaro wewe wajya he ko mugore yakwirukanye ushaka buriye bisaba ngo ubanze uganirize abantu bakuru uganirize bakuru bawe uganirize barumuna bawe uganirize abashatse bo mbere babanze bagoreza experience ariko ntushaka kumva ngiye nubwo ndi muri umuntu ariko ntago byakuraga ubwo ugombaga kunyumva kuko nge na kugeza nubu nago ni numva kuntu umugore mwakundanye yifata akabaturi safuriya umwuko ngaho muhini ngaho isuka ngaho ishoka ngaje gukubita umuntu bashakanye ariko se byo byihoreye kuko ndara nkwepana n'amapano hariya aca ku mutwe ubuto hariya babumenaho nkakwepa imana igakinga ukuboko wajya ngo ni ikigo cya gisirikare nibera mu rwose singubeshye tumva wagira ngo urara kugita amaduni mwana aha byihoreye hariya ni ikigo cya gisirikare nibera mu neza neza iyo wifata ukabona ngende gukoropano nkana ku buru bisike ngiye wogosheje kari wano wakicuru nkuru punande warayizwe kwambwa ngo umugore ngo yaranani eh wamenyaze ngo namfashe kumesha karibu rero nana kwirukanisha n'ubwo uri boss wanjye wibuka kundi bameza birutaranyishyu ndavuze ngo njya gukora no toilet mu vubavu nge bambiye koza inkweto koza amasani no guteka mutaye kwikoropa byure kandi nana bagira mu boss yayandu je zukura yigize ndabana turi kubigira nahe inama ariko se sha ngari ko hano ngo mwaje mu karuko ka hotel y'inyenyere eshanu iraba kuno muwa mwicaye nase ne reka tukavuga amagambo menshi cyane hanyuma mbira ngo ngiye diri washaka umuntu ngiye kukubwira ibintu byo gukora bise ntabwo nyemvuga ibintu bitari bibice nanjye ntabwo njya mu bintu bidashinga aha ndakuza turaziranye reka turavuka so ikintu gihari rero ni kimwe urabona umuryango wanyu banya neza sibyo nuko n'umugore wawe cyane ntagukunda cyane aha nimwe bikitegereza turebera oya wibitinda uvuga ngo umuryango we ntangarugero mu murenge turi ntangarugero mu karere ndetse no ku rwego rw'intara iyo bavuze ngo imiryango ibanye neza mu mutwe wacu dutekereza umuryango wawe kuko ni intangarugero ku bato abakuru abasaza n'abakecuru sibyo ni umuryango ubanye neza cyane ikintu gihari ni kimwe rero hari business yaje ngo ntarwe ni business kundi gusaba imibicere nyine nawe urabyumva ntabwo nakubwira ibintu bitinjiza so mu murenge wacu rero hari imiryango yatoranijwe intangarugero ko uwawe ugomba kuba ugomba kuzamo birumvikana ariko kugira ngo uzemo hari ibigomba kugenderwaho ni imiryango igomba kwigisha abantu kurwanya amakimbirane mu muryango birumvikana si umuryango wacu ntubanye neza amahoro ntasendereye hano yamaye nkara sendereye aranasesekara aha ngaha maze kavuze ubuhuha mu murenge kugeza naho bigeze n'umuntu aho nise wa rero umunezero urugo rwanyu ntakubishidikanya ntidusomanira mu maso yawe aha babyihoreye mwirwa mubyina sha ibihinde sha njyewe ndi hano imbehe nyica hanyuma ari ikintu tugiye kuganira n'ikimwe sibyo mabuja dore n'uyu mubosi rwose n'uyu mubosi wagize ubu ngaho imbarate mubwire madamu patino nawe bamvunishije ndimba nawe reba nakurutse inzu ntiwarebye ko nanakubuye hano none ngo dukomeze akazi ntabwo ubona ko umuntu yaruki ata mabuja njye akazi wampaye kose mba ntagakoze do inkweto za bosi ndi kuzihanagura natetse n'amasari nayihanaguye nashyize mu kabati ahubwo uyu ngaho akazi kanagara akarangiza dore none ikibazo kino kigoryi cy'umukozi gifite gisigaye kimenyera kirengagije ko nubwo turi mu rugo ariye sebuja ndikubwira ngo najye gukorera toilette ariko mana yanjye narumi uva sinagushinze toilette sinayigushinze telefone ufite ibyo kwikora wacishije bugufi kwe ni gute ngiye nazanye umukozi mukamuropesha toilette y'icyana ari ubu urumva nidusubira mu rugo rwanjye nasa ajya amubwira akanyumva umva ndabuze ngo gukorera toilette ntabwo najye mfite umukozi njya gukorera toilette eshatu urashaka kumwirukane muri uru rugo babuja ngenda rata njye reka nkwibwirire njye akazi wawe mbona kugakura neza uyu mubosi yarananyambuye ubundi wazanyihereye akazi nkigumira n'ahangaha ubu tukamwiruka aho wazi ibyo ngaho uranze haguruka asagira vuba narushye rwose mfasha narushye ndavuze ngo haguruka ujye gukorera toilette nani sonerega abayicaye gusa hano ni wani ugomba kugira ngo uhabwe icyo kiraka cyo guhugura abandi bantu uburyo mubanye neza mubaha amahugurwa trainings cyane nta mu ndimi z'amahanga formation mu gifaransa urumva ikintu gihari ni kimwe rero mugomba kuba byibuze kugira ngo mutsinde icyo kiraka cyo guhugura abandi mubigisha kubana neza byibuze mufite abana babiri cyangwa se mukaba mufite umwana Ah, singufashe, akakaboko kajya gahe, uraritsa
nsobanurira ariko se no gukora ku mugore nishakye nabyo ni ikibazo none izi mbebe twazishire hiki nitwe twazishizeho twudushaka twanazikura tuzikura ibiki ubundi ko mba nawe ubunuje hejuru hasa ubundi wakuyemo nono cyambaye nkuko abimbwe nako nshobora gukura mipanaro yange rwose yikubuye nari ngezemo hanyuma se shiri ubu tuzabaho gutyo tutabyara kandi tubyara sibye nabyarana nawe n'uzo shaka ngugire tuzatera amagi nono dutera amagi nidushaka tuzayate nge nako nabyarana nawe shiri nani so ako supo ngugo wanyumvishe koko kareka ibyo bintu byo gushondana nawe Nasi nawe kuzanye ngo njye nicaraga nkure gutya gusa hagati yange nawe harimo imbibi ngo kwambuka ujyaho ngaho gusaba visa wacyo woroshye ubuzima umva nago chaka gutwita we aka kandi nzabishakira umwanya kandi sawa byihorere kuzarindagira nkureba nange ariko uzansaba ko guterina nange nabishaka nasha kuyinera ehe azayi gute azayinera nyi cyangwa uzi ngo namugwe icyo kiraka ni cyiza ariko cyakabaye mana nyagasa nginze bite kandi Ni niba giye kugusobanurira Ben witwa Romide uyu nguyu ngiye n'umugore wanje twasezeraniye umunsi cyabe uyu ubona rero nange twahuriye mu murenge n'inshuti yange magara pe ntacyo na kimwe ajya nyine eh uyu nafite umugore eh afite umugore ariko nawe ibibazo bye bimeze nk'ibya uyu nawe ni mukuru wanje witwa Ben eh nawe afite ibibazo nk'ibyo eh uyu musore ureba gutya ko mugabo uyu ni muri umuna wanje munda rwose urumva niwe dukurikirana gutya munda rwose turakurikirana nta n'undi muntu ucamo Namaraso yange rwose igendera. Hanyuma se wa mugabo, nawe warakanye se. Mumure se gato yemwe kuvanga ibibazo byanyu anga. Nuvuga ngo ikintu nshaka kubabwira, Urumide nawe yafite ibibazo nk'ibyawe. Yarakanye nawe se? Ntabwo yahukanye. Wenda nange gukoresha ikinyarwanda kitari cyiza ngo yaratorongiye ariko gutorongera ntabwo ari ikinyarwanda cyiza. Ahubwo muri iyi minsi byabaye. Yarakanye se? Oya, byaramucanze uko cyari ko nuko utumvikana we hagati yo. Eh, nuko ngo we n'umugore bihaye distance. Eh ni kwa byita. Bashizemo akantu kameze nka surface gakiye ariko ntabwo. Eh de reparation ya nibyo. Ariko byamubayeho naho ni nk'ibyakubayeho. Najya ngo mbasobanurire urumva ntagaruka kwahukana ni bya bibazo bigora bizi by'imiryango dore ko bitanoroshye kumusaruka. Ahubwo yego. Nari napanze yuko tuza kubivuga nuko mbona amasaha yanjye nakoze. Oya bwakiye bwije bwije. Ndagira ngo. Najya ngo tubanze tujye kuryama. Okay. Ibyo bibazo byanjye tuzabisubira mejo. Tunashaka uburyo twashaka umuti. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko inzu yacu urabizi ko nawe mbanda ndakiyubaka. Ikira cyumba muri bahariya hirya. Wowe nawe muramukiraranamo kugira ngo hari ikindi cyumba kiri hariya nzaba nyikuramo amasuku kugira ngo wenda nawe urare mu cyumba cyawe ndetse nawe urare muke ariko muramurarana muri iyi minsi. Uyu se nawe ugiye kurara hano? Nge nago ndara ahubwo ndatura. Okay, mwumvikane nyine nago nshaka kumushwanira aha ngaha kubera ko mwese muri aha ngaha muri mu icumi ryanjye. Ntabwo ndi kubacyura ariko mumenye yuko nyine ingo zanyu zabananye. Wenda nizeye ko nta bintu yazanye ko hari nta mwanya urimo. Okay, ibyo twabyumvise sibyo? Wowe nawe muramurarana muhora muri kiriya cyumba. Ariko sinamwe guse kubera ko hari umuntu muvandimwe nawe yazanye. Oya ntacyose ntacyose. Hari ikindi cyumba tuzagitegura ejo urana ko muje nyine n'amasasa nk'akuze. Ikindi cya gatatu kuburyo uzaba wibana ndetse n'abakibwa. Oya byiteho. Bo, nagira nkaryama nta kibazo. Ariko rero icyo cyumba nacyo mukagitunganya. Baregabone nubwo twase kugusaba icumbi turabagaho bihaye urabizi. Twabayeho neza. Ihe byacu. Nubwo urwo rwabananiye ariko ntagaruka umunanira. Ni kuvuga ngo Hari bitaratungana neza. Hari byo mutarumvikana n'abafashwa. Voilà, c'est ça. Ndagira ngo tutavuze amagambo menshi. Ntacyo bintu nakeneye ariko kuko ngo numvishe no kushaka kureba ibintu by'impira. Oya ndaryama nanjye rwose. Oya meze cyo kumana. Oya namamva. Reka turyame, reka turyame. Muramukiye ngo tuzavugane ejo. Sawa, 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 sawa. Shari, usubune buni yasinziriye. Reka mbe ngiye kubyara ara heza. Nabwo kukwangane, nabwo kukwangane. Ari kose uratinyuka navuga. Abantu baravuga naho kaza uduhira uvuga. Ubundi wawe habaye iki? Okay, none no kujya nkwereka anga kubera kuri kumweza muri umuna wawe. Urumva? Bona none no kwitu. Wakijeje watucucu. Eh, wowe uritunze. Uri wawe. Tete kamata mugiri iki gitanda ninge muntu wakiraye mo bwa mbere na mbere. Wewe ni ubwa mbere uraye hano. Mama ndiye kusimana njye gase. Ubundi kuki naje hano? Kujya mu isoko mbere siko guhaha. Ko warageze hano mbere icyo ntabwo bitureba. Urumva? Ako mana njye ubundi amasana abandi gandi kumwe n'umugore wanjye. Umuseke itambitse nijo. Umugore wanjye mufumba se ariko none ndakora. Kuba kugufuka hano. Eh, je baba wi. Nose ino ngo gwakije. Ureka ngwize kuri. Noneho ugiye kumfumba ta ngufu. Okay. Noneho kujya mureke kurangi ndisenge. Hari ukuntu umuntu umuntu yitaye amukubita akeka kuri gukina nawe. Buretse umukozi wanjye zesha. Ariko ubundi ubu bwo wanyifasha kuko urumwe buretse aze none tukareke nitugushira hagati. Reka mubwire none nuko. Buretse aze. Reka mubwize ukuri. Ubundi patire wabi wabyisha kuza nana. Wakwiye kuba uri muri toilette kwa sasa. Ndumva kiko ryo kwa ukanyuka tu mugore wawe ubuze ko ariko mbibonye ko umugore wawe yarana gutaye. Ni kimwe mu bimenyetso bigaragara. Eh, wari muri kumwe. Wari muri kumwe. Ndewe ndihorera kugira ngo ndakwemye. Ibyo ukorwa nyine bikureba. Ko umugore wawe yaragutaye ni kigaragaza ko uryama nabi icyambere niba ukurikira cyanyegereye uracaka iki gihe ngomba kubera ko nshaka urumva aha ni kwa murumuna wanjye kandi noneho urumva mfite uburenganzira ijana kujya gukora ibyo nshaka eeeh ok noneho mfite uburenganzira bwo gukora ibyo ushaka
ndakubwiye ngo igize hano iri gugu tutari ngo cyangwa se mpamagara umukozi wanjye naza hano fana amaguru fana urebe nko kuri cyo kikunjyana na kandi ariko se njye naho naho mfuka naho uva naho uretse ngo naho ngo wapfe muzi oka kuravuga ngo gukunda amaho oka zina none njye reka mwereke zina none umuntu yijyamira ngenda naniwe ntabwo nakiribe bijyana se ngo narirume zindi kaze bikwereke none uretse umukozi wanjye giri hano urumva Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.